safari ya nkaba ndi umuyobozi wa Akira Natural Life Limited. Akira Natural Life Limited ni ikigo gikora imirimo y'ubuvuzi gakondo, kigakora n'ubushakashatsi ku miti itandukanye, ndetse gifite na gahunda ngari yo gukora ibishoboka byose mu guhanga ndetse no gutunganya no kurema inganda ziciriritse zishobora gukora imiti cyangwa se ibiribwa cyangwa se ibinyobwa bishobora kugirira imibiri yacu cyangwa se ubuzima bwacu akamaro kanini, ku buryo umuntu yagira amagara mazima yariye akagira amagara mazima yanyweye. Mu kuri maze igihe kinini nshaka gukora ndetse no kubungabunga ubuzima bwa muntu, nyuma y'aho mboneye ko imibereho yacu muri rusange ya muntu ikunda guhura n'ikibazo giturutse ahanini ku byo turya n'ibyo tunywa. Yaba uworoheje, yaba ukomeye, twese tugira ibibazo biturutse ku mirire yacu cyangwa se ku minywere yacu. Kubera ko ahanini abantu benshi cyangwa se igice kinini cy'abantu usanga barya uko babonye, ntibarya uko bashaka. Ibyo rero bigatuma tugira ubuzima mu by'ukuri butari bwiza, ubuzima burangwa no kurwaragurika kwa hato na hato. Rero nagize igitekerezo nshingiye aha cyane ahanini ku bibazo bikunda kuboneka ku buzima bw'umuntu biterwa no kuba arya kandi akanywa mu buryo butari bwo. Ntabwo uhenda, uyu muti umuti mwiza cyane, nanavuga ko ari nk'impano ikomeye twahawe kuri uyu muti, kuko uyu muti ushobora kuvura indwara nyinshi kandi ukaba ari umuti uboneka mu buryo budahenze. Mu by'ukuri navuga ko ubona amafaranga make nawe yabasha kuwigurira. Mu kuri rero uyu muti ukaba ushobora kuvura indwara nyinshi, ariko reka mvugemo wenda nk'eshatu gusa cyangwa se nke. Uyu muti ushobora kurinda no gukingira kanseri ifata amara n'igifu. Ibi ndagira ngo mbishimangire ko wakoresheje uyu muti ntushobora kugira ibibazo bya kanseri ifata igifu cyangwa amara. Icya kabiri, uyu muti urinda icyo bita umujagararo w'ubwonko cyangwa se stress. Ibi bikaba ari ikintu gikomeye cyane, kubera yuko ni ikintu gishobora kugeza abantu ahantu heza muri iki gihe abantu babaho bafite stress kubera ubuzima bwa buri munsi tubamo. Urabona n'uburwayi dufite bujyanye na COVID-19 aho yibasiye abantu, tukora kandi tugakora imirimo yacu mu buryo budasanzwe kubera ko nyine turi mu bihe bidasanzwe bya COVID. Noneho icya kabiri, uyu muti ushobora gufasha ku mpyiko, impyiko zidakora neza, impyiko zisinziriye. Uyu muti rwose ushobora kugufasha kandi impyiko zigakora neza. Uyu muti nanone iyo ufite ikibazo cyo kugugarirwa cyangwa se ibyo nakwita kugira ibyuka mu mara, munda wumva wabuze amahoro, ufite isesemi,
kumva utameze neza uyu muti niwo muti ushobora gufata mu gihe kitarenze iminota icumi gusa ibyo bikaba byarangiye iminota icumi bivuze ko ari iminota icumi abantu babyumve neza ko ufite ikibazo cyo mu bya byuka byo mu mara kwa gutumba wanyweye umuti iminota icumi irahagije kugira ngo wumve ugeze amahoro so navuga byinshi abatangabuhamya cyangwa se abawunywa nibo batanga ubuhamya by'icyo uyu muti wabamara mu by'ukuri iki kinyobwa twagize umugisha wo kukibona kibona kandi ari umuti mwiza kuri twebwe kuko mbere y'uko tukibona twari dufite ikibazo cy'uburwayi bugaragara twivuje kwa muganga ahantu yagiye atandukanye mu makirinike atandukanye y'amaprive muri leta ndetse bagasuzuma indwara nyinshi ariko bakabona indwara bareba igifu bagasanga nta kibazo gifite bareba impyiko bagasanga nta kibazo umutima umwijima bituma tujya mu mavuriro menshi ariko ikibazo cyagaragaraga ni uko batabonaga uburwayi kandi nari mbufite niyo mfite ikibazo rero kigendanye n'umuhogo ko hari ikibazo nari mfite cyo guciragura gikomeye cyane kandi nyuma yo guciragura nkarwara gripe ndende ihoraho bikanyera ikibazo kandi bikanjena mu buzima byanteye rero kwikurikirana no kwivuza cyane nshyizeho umuhate bituma numva mfite ikibazo imiti ya kizungu narayikoresheje mu buryo buhagije kandi bimara igihe kirekire kinini ariko byaranze gukira ubwo rero nazaga hano kureba uyu muganga namwakaga imiti ya kinyarwanda yo kuba byamfasha amibe byamfasha imiterere wenda ko byamfasha tuganira ambwira ati wanywa ku uyu muti ukawugerageza byibura mu gihe cy'icyumweru kimwe ukazamwira naje meze nabi mu by'ukuri ariko narawunyweye bukeye ndagaruka ndavuga nti uko narinde ejo siko nkimeze ati fatiraho rero komeza umuti mukuri kuko mba hano muri Kigali byatumye nzajya ngera hano buri munsi gufata ku uyu muti kuko nasanze igiciro cyawo kiri hasi cyane y'imiti nagendaga ngo icyo byamfashije rero ni uko mu minsi itatu gusa numvaga nakize numvaga norohewe mu muhogo nta kibazo guciragura byahagaze gripe zakize ndetse ahari nimba n'umuntu ufite ikibazo cy'inkorora ya karande cyangwa se ikintu gihagarara mu muhogo kigatuma aciragura namusaba ko nawe azagerageza uyu muti akawugerageza mu minsi itatu akamenya icyo umumariye sizo zonyine kuko nayo isigaye ntakibasha kugira peti igarimwe ku munsi ariko uyu munsi ibyo kurya nta kibazo ibyo bibazo nayo mfite mu muhogo byavuyemo uyu muti ni umuti mwiza cyane arawukunze shimira nyakubahwa perezida wa repubulika watanze uburenganzira bw'uko abantu bakora ubushakashatsi mu gihugu bakaboneka amakoperative no kwishyira hamwe kugira ngo abantu bahange ibishya kandi uvuye mu bimera byo gukorera abaturage kugira ngo bagire ubuzima bwiza nshimira n'iyi kampani ikora uyu muti ko n'umuyobozi wayo ko bakomereza aha bakagaragaza ubuhanga n'ubudahangarwa n'ubudashyikirwa bw'ubushakashatsi bw'abanyarwanda bagenda bageraho kandi bagafasha abanyarwanda benshi muri rusange.